No, I'm a fucking no. Don't you know how far is no? Manners know, everybody know. Street you know, what you do you know. Mothers know, and the fathers know. Don't you know how gang do? Mama yambwiye ko nta bintu byo gukina. Reka imikino if you don't know. Simvuga menshi kuko ibyo mvuga you know. Hasi makasi naharira. We maka. Yo, bimeze bite? Eh, fake wa. Fresh ukara? Meze neza. Ndabona uri igisore man. Ko ari wahamejeje wa. Eh, uri aheze se? Abuze umwanya mu Nayo mazi. kuri mashini mba ndi mu dukote ntabwo mba ari kumva kabisa. Birumvikana. Karibu, karibu mu nzu mari, karibu. Umeze neza. Ndabona ushima Imana kabisa. Yawe waratwanze. Turebe inyuma nta kibazo ko si neza nkawe. Harakize tumwaguze laptop. Ah, ngaka se, ngaka. Ka ni ibintu byoroshye. Ah, ni ibintu byoroshye rero nawe urabibona nyine. Bimeze neza ariko. Nta nyine twari dufungiye mu mwana. Kwa tantine se waciye? Tantine. Shanaciyeho. Ndumva rwose wagiye nonye n'amayira menshi. Noneho waje kare. Shana rwa tantine naciyeho banangaburiye. Kwa mukecuru se? Kwa mukecuru. Kwa mukecuru bacako urebye nakubise igihwereto. Nta kintu wafashe se? Wapiketse kwa tantine. Kwa tantine wariye. Ubuse n'ahantu uragera? Turya dukeya kugira mutagira ngo naba nini. Ese hatineye nyine ubundi ko. Oya burya abantu iyo baderukana biba byiza iyo basangiye bakaganira. Eh, nyine uruvango ngo ureze kudusuzugura nta kibazo niba dusuzugura ukanga pe. Agasuzugura ni kabisha. Bose uzaze no mu rugo nanjye mubwira ngo dusuzugure. Oya je sinabasuzugura ntabwo nakako bari. Nanjye ntabwo nabasuzugura mwana. Ahubwo twakwiteguye nyine. Birakwiye ahubwo. Eh. Ntajya nturi umusilamu? Eh, umuyisilamu mw'iyi minsi. Uri umusilamu? Eh, turabisilamu. Eh. Uzikora nibagiwe. Yo. Mary yari yaguze ibiro bitatu by'ibenzi by'ingurube. Wala ya kibariyala ngiki? Nyine ni ibiro bitatu by'ingurube. Ese nyine ko turabisilamu twebwe mu rugo. Ntabyo narizi pe. Mary yagiye avanga ngazanye ibenzi. Nese ubu ibiro bitatu byose twaguze urumva byapfa gusa se. Nese undi ngurube yasaga ite? Yasaga umweru. Apu, ngurube z'umweru zozo she yari yatubwiye ngo tujye turyeho nta kibazo. Atu ndibutse twatetse umutwe kandi umutwe wasaga umukara. Ese wose ufashe kuri icyo gihimba nyine cy'umweru. Kandi umva wasaga umukara ubwo se ingurube umutwe imba ari umukara urumva ingurube itasaga umukara. Akebo kari gakeya yari isa nk'ibifitemo ibibaba. Nari urwaye se. Ahubwo kambwire yakisi. Grand frère, petit frère. We Machenga. Yo man. Machenga. Yo. Zara mani zara dore Rukara yaje. Reka. Eh. Akuzanire urumva ubwe rumwe rupfa kurya ubwo ari umwe rushehe wanyu yababwiye nyine urapfa kurya. Banayishije kare gusa nyine mwiriye kambaza n'utundi. Rebana dusana mu kabatuzana. Sani ko natuzana nari. None reka none ubwo muzirya nazo nta kibazo pe sibyo se? Nta kibazo turirira. Reka nze dusane nzana amatungo. Amasahani yose n'amasahani icyo dupfa no kurya. Umuzitago ntabwo namumenye grafre. Amwita Rukara. Sinagusere bene wacu. Ni bene wacu. Eh, ni bene wacu se. Eh. Sinzi ntabwo cyo kizi abantu abafamiliye man. Simani wara kese. Ntabwo urya sinabwiki imwe umwirya. Umva se maci umva se kirangisenze ntabwo nshaka ko kiturira inyama. Izina ry'Imana pe. Urakunze kwazi. Kabisa cyari kigabo cya gitipe gifite inda nini nacyo. Nakimwe ko twatetse ingurube rero. Nakimwe ko Mary yazanye ibiro bitatu by'ingurube. Reba uriya muntu wajyana n'imbeba y'umununi kirarya kabisa kiriya gitipe. Nanjye nakibonye kimwe ko kivuye kwa hanuze kivuye kwa Tantine kiriye. Gusa kiranarya na buriya koko man. Kiraburya. Yesu Kristo. Ujya kuvuga ko ari inkoko kandi. Ntabwo navuze ko ari ingurube. Utagira ibindi urenzaho. Umva man namara kugenda umamagara tubisangire. Urasa arabisiga amahoro. Sha ndamubona uriya mutipe afite inda nini kabisa. Reba iriya nda afite ari kubona ijya mwiki. Wowe upfa kutavuga ko ari inkoko. Upfa kumubwira ko ari ibenzi. Mvuga njyewe. Kandi yakubaza umubwire ko umutwe wasaga umukara niko namubwiye. Ariko wamubeshye hose hari umweru. Ugiye kuvuga ko ari inkoko kandi. Kwabuze ubwenge. Narebe. Ugaruke mu kanya. Ndagaruka mu kanya. Ni isake tu. Rohero. Ruka. Yesu makasi. Nari nagutindiye se? Ngewe ingurube ndayirya. Kiriya gipetereri hari igihe kimwe n'icyo cyatakosoye. Ntunakirekeza n'akabaga nticyakazanye. Ikigire vuba nta kibazo, ngewe n'ingurube ifite umutwe w'umukara noneho ndapfa kwiyaranja. Urapfa kwiyaranja se? Ndapfa kwiyaranja tu. Basashe n'uri wishe amategeko ya shehera. Aya nta kibazo nzemera ngo witwe ngo ni. Niko maka. Isake igeze mu. Isake ndi iwacu.